Murakaza neza kuri Revo Film. Uyu munsi ngiye kubagezaho filime y'Inyakoreya yiswe Champions. Mukurikire nimucike. Filime yacu itangirana n'umusore w'Umunyakoreya bita Mark. Ni umusore w'Umunyakoreya uri gukora mu kazi k'ububanza muri Amerika. Yari ari muri ako kabari akoramo yahuye n'uhoze n'inshuti ye bita Kim. Ubwo Kim yari arimo aramubwira ngo bagiye gukina imikino yo gutezanya, ariko Mark yarayanga yarabyanze. Ariko Kim akomeje kumatiriza byanjye, Mark abyemeye. Yaje gukina imikino yo gutezanya aho yasanze hari umugabo warushije abandi bose, iryo joro ryose. Babonaga Mark bakamubona ari umuntu w'umunebwe, habura umuntu umwe wamushetera. Kim we wari umwizeye asheta amafaranga menshi. Abamushetera abandi bose bashetera icyo gihe yanyine. Mu gihe barimo baratwezanya, ijari yagerageje kumanura Mark. Mark yaramunaniye kubera ko Mark yahoze ari champion muri iyo mikino yo kwezanya. Birangira Kim ari we utsinze kubera ko Mark yahise atsinda. Aho ikibazo cyabonetse, aho uwo wari utsinzwe yanze gutsindwa, ahubwo atangira gukubita Kim. Yari gukubita Kim, Mark yabyivanzemo, bararwana baserera, bituma Mark birangira bamwirukanye mu kazi kiwe. Ariko ntibyatinze ahise abona akazi k'ubusekirite. Yagiye gukora ku iguriro akora ari umusekirite. Mark ubuzima bwe bwabaye muri Amerika, ariko hari igihe ajya yumva akumbuye mu gihugu cyiwe cyo muri Korea. Inshuti yiwe Kim yaramuhamagaye amubwira ko muri Korea haragiye kuba amarushanwa y'iriya mikino yo kupezanya, ariko abitekerezaho ndetse afata n'umwanzuro, afata umudari mu midari bakuramo umudari yakundaga cyane. Aratwereka yaje muri Korea, Kim yamujyanye muri resitora. Mark kubera asimara igihe kirekire, Kim yarimo aramubwira yuko yifuza yuko yamubera manager wiwe. Rero Kim nk'umuntu ugiye kuba manager w'umuntu, yatangiye kumugira inama yo kubanza kwitoza, ndetse atangira kumutembereza Korea nk'umuntu umaze igihe kirekire atayibamo. Abantu bazaga kumwifotoreza babona bamukerarugendo. Ariko kubera kumara igihe kinini muri Amerika, Ikinyakorea kiwe cya kimeze nabi, ndetse abantu bose babonaga ari umuntu utangaje. Yajyaga mu kabari kubera kumenyera ko umubawunsa, yarangiraga yigiriye ku muryango akajya guhagara nk'aho ari umubawunsa. Kim yaje kumubwira ko yabonye aho mama we umubyara byanya byo muri Korea ari, ariko Mark amubwira yuko adagikeneye abo bantu kubera ko arabo mu gihe cya kera. Yamujyanye muri hoteli agomba kuba abayeho muri iyo minsi. Yewe mu gitanda asanga ni bya bitanda by'amazi, arabyishimira, ndetse icyamushimishije kurushaho ni akabogisi Kim yari yamuhaye kari karimo telefone. Afunguye telefone yabonye amerekezo y'aho mama w'umubyara bya nyabyo atuye. Barakwereka Kim yahise aza gushaka abateranwa, abasiponsors bazaba bamutera inkunga. Ariko uwo mubyara aje kurayo umugabo witaga yo yahaga abantu inguzanyo. Rero amaze kubona uburyo Kim amaze kubonamo Mark uburyo arwaramuyese, abyemera kubatera inkunga. Ariko amubwira ati azaza atsinda amacu bababye anatsi yitsindishe n'izo bamubwiye. Batwereka yabyutse aza akureba kuri ayo aderesi bamuhaye umubyeyi we, ariko ageze ahasanga utwana tubiri tumusanga ku rugi, turamutinya ngo ameze nk'igisimba. Batwereka muri iyo nzu harimo umukobwa bita Sumi ari kumwe n'utwo twana twiwe. Batwereka arebye mu idirishya abona Mark arimo ararenga. Barakwereka Sumi ni umukobwa ucuruza imyenda mu isoko ricuruza imyenda, akaba arimo amafaranga menshi wa mugabo bitayo wawundi uguriza abantu inguzanyo. Noneho mu gihe yari ari kureba mu idirishya yabonye Mark ndetse na Kim bari kujya kwayo mu kabari kayo. Yo rero afite undi muntu bakorana ariwe bita Cheng. Cheng rero niwe utanga amafaranga kuko iwabo ni abakire cyane, utanga amafaranga yo gukoresha. Rero baraje Mark yabemeje igihe yatsindaga umuntu wa mbere, babona ko koko kari umuntu ukomeye cyane, umukino wuzi cyane, utamukodesha hoteli ikomeye cyane. Ariko muri icyo gihe Kim yakiriye mesaje imubwira yuko Mark ngo umukino umunsi uzakurikira agomba gutsinda match imwe akitsindisha. Indagira ubwoba bwo kubimbwira, ariko bagiye gusangira hanze arabimubwira. Bitunguranye abona Mark nta kibazo, avuze ati nta kibazo, nzatsinda imwe ibyo nyitsindishwa. Bakwereka mu rugo Sumi ari kumwe n'agahungu kiwe ka Jo Yungu. Rero yarimo aramubwira yuko wa mugabo basanze ku rugo iwabo uyu munsi nabwo ashobora kugaruka. Ariko barakwereka Sumi yafashe agafoto kariho Mark ndetse na mama wabo. Babyutse mu gitondo yaragarutse. Johe na Jo Yungu baramugeye bamubona ka Jo Yungu kari kamwanze, kari kavuga ati weho nugaruka mwanze atamamagara polisi. Barakwereka tugarutse ku ruhande dusanga umugabo bita Kombo, niwe wari champions muri iyo mikino yo gupezanya muri Korea yose. Baraje baramupresenta Kim nk'umuntu nyine ukomeye cyane.
wibuke buri munsi bavuga ko ari butsinde umukino umwe undi akaba witsindishwa. Hajuruje yari nini cyane ariko bidatinze cyane timu yari amutsinze, byatunguye Kombo cyane ahita avuga ati n'umusore arakomeye cyane afite Imana. Noneho barakwerekana Sumi yari ari aho ngaho cyayokeza kimukora mu buryo budashimishije. Kimo arabibona biramubabaza kubera ko nyine bituma Kimo arakara abatsinze na match ya kabiri, kandi bo babwira icyo yakabereye gutsindishwa. Bagiye kumubwira bora rusereri Kimo yabuze uburyo abataruma bombi, ariko basohotse Kimo makabwira Kimo yuko impamvu yabigize ari Su ari uko yabanganye Sumi. Dore uyu nguyu yaje kubwira Sumi ati nimba mufitanye n'amasano n'iki, birangira abagabo bayo baje bakubita Kimo, ariko Maka yari ari aho hafi atasara mutabara arabakubita. Mu gihe barimo barwana Sumi yaje kubahagarika, birangira Sumi cyayo kimusunitse hasi, birangira Kimo ndetse na Maka babajyanye kuri polisi. Ariko mwibuke Maka yari yatagiye igikapu cya Kimo pasiporo ye ndetse n'ibyangombwa. Abasirikare bari barimo baramukinisha, umupolisi wari barimo baramukinisha imikino ya wrestling akazaza batsinda bose nyine, ariko n'ubundi birangiye abanze yuko bamurekura ngo agiye. Bidatinze Sumi yaje mu ngazanye n'abana yari yatoraguye pasiporo yiwe, yarayizanye ndetse azana n'agafoto kiwe. Araza ababwira yuko Maka ari uwaho ngaho, kandi ko abavukana kuri mama wabo. Utwana twase tumukunda cyane, tukavuga ati n'umu ankle anko naze tujye kubana. Baramwakiriye ngo abe baba iwabo. Utwana tuba twamukunze cyane, tukazatwirwa tumukinisha imikino yo kupezanya nyine. Umunsi umwe wavuye Kasumi atashye, yasanze abana b'abasegonderi bari ku muryango ababwiye ku rugendo, baramusuzugura ko babonye Maka ahageze, bati basaba imbabazi batabirukanwa baragenda. Umunsi ukurikiye abagabo bayo baje kwishyuza Sumi kubera amafaranga yari abarimo. Igihe Maka yari arimo aritegura kugenda, asohotse apasanze abagabo bayo hanze, yararwanye nabo arabatsinda, ahita agaruka mu nzu avuga ati ahubwo reka mumange, ahubwo nkomeze ndinde famiye yawe. Umuryango wari wamukunze cyane, dore barasohokanye bajya mu birori, bana bagakina, ubona ari umuryango wishimye cyane. Sumi ntabwo byari bimworoheye kurera abo bana n'imyenda acuruza, urabona mu rugo by'abagabo biri akavuyo cyane. Umunsi umwe atashye asanga imyenda iri ku murongo ndetse n'abana babajyanye kugira ngo nawe aruhure Maka yabo. Igihe Kimo arimo aratari muri bisi yase atekereza uburyo bakora dokumenteri ivuga ku mateka ya Maka, bakaba bayigira kugira ngo abantu b'abaterankunga babone babashoremo amafaranga kugira ngo azabone uko akiga. Kuri ku muryango wari wishimye Sumi ndetse na ba Maka bari bagiye gutembera ahantu ku mazi, basangayo Kombo, birangira Kombo akinanye na Maka bitunguranye cyane. Maka atsinda Kombo, bari bamukoreye dokumenteri yerekana uvuga umuryango wiwe, ubuzima bwe, ukuntu bamwadubise muri Amerika, birangira nyine yarwanye na Kombo yanatsinze. Nuko nguko batwereka batashye bagerekeje abana ku ishuri. Igihe bagiye ku ishuri hari hari umumama asuzugura Maka, ariko akakana gatoya kavuga yuko anko abazatsinda mu ishuri. Barakwereka hano ku ruhande, barakwereka ko iyi mpamvu ashaka amafaranga cyane nuko afite papa we, kandi papa agakora cyane ashaje, bashaka yuko yabona amafaranga bakabaho yicaye atagikora cyane. Barakwereka Maka ndetse na Kimo. Maka yaratashye asanga umwana Shyungu arimo arareba ama imeri mama wa Maka yamusigiye. Maka yari yasomye abona yuko mama wiwe yicuza kuba yaramuretse bagatandukana, akemera ko hari umuryango w'amaramere ku mwaduta. Avuga yuko yaba byashoboka akongera kuba yamubona, yamusaba imbabazi, ariko kintu yari nza ko yifuza kumugira n'umwana we ngo amusaba imbabazi. Ndetse yasobanuye yuko Sumi atari umwana we, ahubwo ari umwana yatoraguye ababyeyi be bamaze igihe bari bamaze gupfa, akaza kumureba. Maka byaramubabaje kuko Sumi yamubeshye, bakamubeshya yuko bavukana kandi batavukana. Bakwereka umunsi ukurikiye bagiye kwibuka mama wiwe. Igihe barimo baribuka mama we, Maka yababajwe n'ukuntu Sumi abwira Sumi impamvu yamubeshye, ndetse ati ko atamaze kwisubira muri Amerika. Kimo yari yagiye kumuhagarika, ariko Maka yamubwira ati ni gute weho wishimira gukoresha inshuti yawe kugira ngo ubone amafaranga. Barakwereka Kombo ku ruhande arimo aritoza kwitegura amashuri kwabura ku cyumweru, ndetse nayo yari yarashatse urundi rugabo bitaga Ken. Urwo rugabo rwari rufite agahigo kuko umuntu wese bakinanye uwo mukino wo gupezinya birangira kimuvunnye akaboko. Uwo mugabo rero baramufunze umwaka ushize kubera kwitera ibiyobyabwenge. Basore rero barikomeje baritoza kubera ko amarushanwa yari ari bugufi. Umunsi w'amarushanwa ugeze, abana barebye mu bintu babona
hari umudari wa maka yawe usize batubumva bageze amahirwe yo kujya kureba amarushanwa kuri arena base batega imodoka barigenda sumwe bamubwiye ko abana bagiye bahita asezera ku kazi atayirukanka ajya dore ko hari amakipe atatu ya keni iya kombo ndetse n'iya maka barakinnye barakina birangira cya kigabo ngo cyakinaga bose cyageraga kibavuna amaboko uburyo babakire biwe basi bagishita amafaranga yabo yose bayashyira kuri keni ariko babonye uburyo maka arimo aratsinda cenga ahita abwira yonga ashaka uburyo bwose bushoboka uriya musore yitsindisha baje kureba kimu rero yemera miliyoni ebyiri maka niyo itsindishwa nagera kuri finali ariko mariya yafashe arajyana agiye kubibwira maka maka amubwira ati wapi ntabwo turi gukora amafaranga turimo turakora kandi nidutsinde bazaduha amafaranga arenze baraserereye cyane birangira yanze aragenda ajya gukura semifinali yahuye na kombo birangira atsinze kombo bari bageze finali kimu abagabo baraje baraje baramukubita kimu maka araza aramutabara bagiye none ahita abwira maka ati wiyeho kumva utsinde ukore ibishoboka byose utsinde barakinnye cya keni kishaka kumuvuna akaboko akaza arakishikuza barongeye baragina igihe bari bagiye gutsinda maka yarebye ku ruhande abona twatwana ukuntu uri kumusengera tugute tsinde aho utsinde aho abona ni umuryango wenyine atsinzwe abadusebeje arangije aba aratsinze akimara gutsinda abantu barishimye cyane bamukoresha interview avuga ukuntu akunda mama wiwe ku itangazamakuru filime yacu irangira bose barimo baraserebura mukurikire mukande subscribe kugira ngo mukurikire ikindi murakoze. Murakaza neza kuri